kuko nari nabajije uruhare wagira mu kubungabunga chimpanzee zo muri Nyungwe. Ndagira rero nyine utwibutse nanone na Kristi ntiyarahari nawe abyumve utwibutse ibyo wabarushije muri makeya byanatumye tuna gufata ukaza gusura. Mbere nabanje kuvuga ubwiza bwa chimpanzee ndangije mvuga ko hagomba kubaho kwigisha abaturage bakamenya nabo ubwiza bwazo kugira ngo batazangiriza, hakabaho komite zishinzwe gucunga umutekano wazo, hakabaho n'amakrabu ashinzwe kubungabunga ibidukikije. Bo ibyingenzi ngiye nabonye ngiye ngitangira nabanje kuvuga ko kugira tubungabunge chimpanzee tukabanza tukabungabunga aho ziba muri parike ya Nyungwe n'ahandi hose zaba ziri. Ikindi mvuga ko tugomba kubwira abantu bakikije za parike bakabungabunga ibidukikije ndetse na za chimpanzee. Mvuga ko tugomba no kubyigisha mu makrabu ku ishuri kubungabunga chimpanzee n'ibidukikije muri rusange. Vuga ko tutagomba no gutema ibiti kuko muri ibyo biti haba harimo ibiribwa bya chimpanzee ndetse n'izindi nyamaswa zituye muri pariki, ndetse tukarwanya na ba rutwitsi bashaka kwangiza ibidukikije muri make n'ibyo. Nabanje kuvuga agaciro ka chimpanzee ukuntu kameze rwose, ubundi rero ndangije kukavuga muri makeya. Nshishimwe nabwira abantu cyangwa abaturage batuye hafi aho ngaho yuko bagomba kuzirinda, birinda niba zije nko mu giturage kuzirukana cyane, bazitera ubwoba, bazibuza umutekano. Nongera mvuga ukuntu twazirinda twenda nanone gusenya cyangwa gukura gutema amashyamba, cyane yuko ari naho ziba zituye tuzifata ko tuzifata nk'inzu yazo. Mbo ndangije rero mvuga yuko nanone nk'abayobozi bashinzwe abandi bayobozi bo muri PSFN cyangwa nk'abantu nyine bagenda birirwamo ko tukabwira yuko bagomba kugenda neza nta rusaku, birinda kuza niba bafite indwara kutinjiramo. Ngo ndangije rero mvuga yuko kandi twakwirinda na ba rushimusi nabo tukabamagana cyane. Bashishikariza abaturage niba hari umuntu w'umuturage ubonye umuntu ushimuta ko yahita abigeza ku bandi bayobozi nyine ubuzima bakamuhana nk'uko bikwiriye. Bashitse bashura impundu nturenga umunari wongeye w'umugide wabo.